Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si turabasuhuje cyane mwese mubana natwe ku Kwizera Yesu TV Clement bajyamahe ndagarutse nanone kandi turabakunda mwese turabakiriye aho muri turanabasuhuje cyane kandi mubana natwe ku biganiro rwose biri kugenda bizamuka imibare murabisharing pe turabashimira cyane ntago nabura kubashimira n'ama comment yanyu atuma tuva mu gezo mu bundi cyane cyane mu kunoza ibyo dukora turabakundira cyane twahagarutse rero mu nsanganyamatsiko tugiye kubagezaho uyu munsi intambara zikunda kugaragara hagati y'ababyeyi n'abana aho ababyeyi usanga umubyeyi cyane cyane w'umugabo atonesha agira gutya agafata abana agatoneshamo akagira gutonesha abatonesha n'abadatonesha bikaza intambara mu muryango uyu munsi twabatumiriye muzehe revera pasteur Buhigiro John ariko ntacyo mwibwira badukurikiye muri akanya ko tunabaye ni kaze ariko none mwibwira badukurikiye tugandire kuri iki kintu kimaze kugenda kizana impaka zikomeye kuburyo usanga imiryango itacyumvikana bishingiye ku babyeyi bakora ibikorwa nk'ibi ngibi byo gutonesha bamwe abandi ntibabatoneshe uraza gutubwira bishingira kuki biterwa n'iki ese bari mu kuri ese bimeze gute uyu mwiryango uzakemuka gute tugwaye ikaze ibwira badukurikiye muri akanya baba kubonye rwo bwa mbere kuko usanzwe uruwacu urakoze cyane reka nibwire bakurikije ikiganiro amazina yanjye nitwa Revera Pasteur Buhigiro John ndu mugabo ndubatse mfite abana batatu n'umudamu ndagira ngo rero mbere na mbere kirema bajyamahe turasengeje ikiganiro isengere kugira ngo imitima igiye gukurikirana iki kiganiro ibashe kunguka ndetse no kugira hiva nahigana mana data twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu umucunguzi wacu turagushimye turagushimye ko ari wowe washimye ku muryango ubaho kandi ireme ry'umuryango ni wowe fondasiyo kuko ari washimye ko umugore n'umugabo babaho bakabyara abana abana bakaba umuryango wagutse turagushimiye rero kubwo uyu munsi mwiza tugiye kuganira kugira ngo tugire umusaza utanga ku muryango ku miryango imiryango isenyuwe n'amakimbirane muri iki gihe kigoye abana batumvira ababyeyi n'ababyeyi badashobora inshingano zimwe na zimwe tugusabye imbaraga z'umwuka wera kugira ngo dusobanure iki kiganiro maze abacyumva ku isi yose y'abanyarwanda n'abumva ikinyarwanda bahirya no hino n'abandi bashobora gusobanurirwa kizagira umumaro mu gihe kizaza nanone mwizera Yesu umucunguzi wacu amen akoze cyane imboni yawe ni gihe ku ntambara zikunda kuba mu miryango zishingiye hagati zishingiye ku babyeyi n'abana n'abana babyeyi ababyeyi baratonesha abana ugasanga basa n'abaciye mu bice abana abandi abana nabo ugasanga hari ukundi bitwaye ku babyeyi iki kintu kifite impact ikomeye cyangwa kigira ingaruka zikomeye kandi zitari nziza muri sosiyete no mu muryango nyirizina wakivuga wiki kimeze gute iritonesha izi ntambara zishobora kuva muri iki kintu wowe uzibona gute wazivuga wiki urakoze cyane cyo nazivugaho ubone ntabwo zagombye kubaho kubera ko umuryango ababyeyi nta mwana rero wagombye guhangana n'umubyeyi kirazira kuko umubyeyi ari mu kimbo cy'Imana umubyeyi ni uhagarariye Imana ku isi umubyeyi ni butanga amabwiriza ndetse n'indangagaciro za kirazira ku buryo umwana aba umuntu wuzuye ndetse akaba yazavamo n'umukozi w'Imana uwo muntu rero utanga ibyo byo kurya mbere na mbere niyubahwe mu papa mu mama ariko uyu munsi si uko atari amakimbirane nibyo kuko arahari kandi cyane cyane muri kinyejana tugezemo biraturuka ku mikoro mikoro tuhere nkani wacu sosiyete nyarwanda kera abantu bari batunzwe n'ubuhinzi
kera abantu bari batunzwe n'ubukungu ngandura rugo cyangwa se buva mu byo bahinze. Uyu munsi si ya none ubukungu buhari bushingiye ku ikoranabuhanga n'inganda. None rero umusaruro mbumbe uboneka ni mutoya ntuhaza umuryango. Nanabonereho igituruka cyane cyane harimo kutareba neza niba umutwaro utakuremereye. Cyane cyane mu miryango ikennye niho hari amakimbirane akomeye. Miryango ikennye suko n'ahandi bidahari ariko mu miryango ikennye n'akarusho uretse no kubana no kubavandimwe no kubavandimwe rega baca umugani ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo. Noneho rero akaboneka n'ikindi kibazo bakavuga ngo umwana apfa mu iterura. Hariho umwana kuba hari icyo yabuze ari umwana kuba hari icyo yabuze ari umwana icyo nicyo gishobora kumutera kutagira icyamara. Noneho akaba yakwitwa andi mazina wa mwana azize iki azize kuba ntacyo yabonye mu buto bwe. Nk'urugero nk'umwana uvukiye mu makimbirane y'umuryango muryango urwana muryango usinda uwo mwana afite kamera ifotora ibintu byose bikorerwa mu muryango ni nayo ntandaro y'abari abana tubona mu muhanda barara munsi ya za brodire suko badafite aho bavuka urumva biba umutwaro ku muryango bikarenga no kumurya umutwaro ku muryango bikaba n'umutwaro kuri leta. Rero muryango mbere na mbere bagombye kuba umuryango mwiza duhereye ku mugabo n'umugore bagombye kuba abantu beza kuko nitiyo nibere ryonsa wa mwana uzavamo umuntu ariwe dukeneye mu gihe kizaza. Ayo makimbirane rero kenshi ahera ku mwana kenshi ashaka gushaka ubwiganzure cyangwa se nicyo twita uburenganzira bw'umwana. Uyu munsi niko byitwa uburenganzira bw'umwana ndashaka kukubwira iyo amaze kubona ntacyo ari kubona ashakisha ibisubizo mu gutera amahane uranyumva mu gusaba uburenganzira. Urugero nk'uyu munsi yabonye umwana baturanye ari ku ishuri watari ku ishuri ashobora kugirana amakimbirane n'ababyeyi ashyiraho imfane kuri ba babyeyi bashobora kuba ari ubushobozi buke. Niho navuze ngo kenshi biraterwa n'ubushobozi buke ubukungu bwifashe nabi nta butaka dufite bugari kandi turabyara benshi njya kumaza uko umupasteri ukaba ugiye kuvuga kubyara benshi ntabwo nabikubaza kubera ko igihe turimo utabyumva n'utabyemera abarasigaye utabyumva n'utabyemera azajya impaka ariko njye ndavuga umurongo wanjye uyu munsi we kerema abagemahe n'ubugiye abana umunani kandi uri mu nzu igana n'igikombe bariya abana rero na itari yawe ucumbika ukodesha noneho bariya abana rero hari ishusho babona kandi umuryango ukennye cyane kenshi burya ukunda kugira ubwumvikane buke ntibanabasha kujera amakimbirane abaye suko n'ahandi ataba ariko ntibabasha kujera amakimbirane abaye. Nyuma rero aho ngaho kubera mikoro make hazamo ikosa ku babyeyi no ku bana. Ikosa rya mbere ry'ababyeyi ni ukutuzuza inshingano ku bana. Utajyanye umwana mu ishuri uriya mwana abapfuye mu mutwe kuko ahitamo inzira itari nziza atangira no kwanduranya n'abapagani n'abaturanyi atangira kwandura ibyo mu baturanyi biteza iwayo mu makimbirane bigateza no mu baturanyi amakimbirane. Indi utwaye igi ry'abandi ni umwana wawe indi utwaye inkoko y'abandi ni umwana wawe batangira rero kugira ibibazo
kabiri utangira mu rugo kenshi umugabo n'umugabo n'umugore duhe nahere ku muryango ukennye yego harije umugabo atoroka agatoka urugo kuko umutwara umuremereye ubuzima bwa hano muri isi cyane cyane gato nko muri Kigali dutuye buragoye kurya namakara ni gaze kwishyura n'inzu gucana no muriro kuryama kuri matera ntaho uri bucishinge ntaho uri bukura amashara ese uraryama kuki kugira huvujya no kugira ese babana umunano urabaryamishaye urabaraza babana baryamye bagerekeranye hashuka kuzavamo namahano nk'abana ndakubwira umwana w'umukobwa mwangavu hari uburyo akenera kwifata hari uburyo akenera ku kwambara hari uburyo iyo yageze mu gihe cy'ubukure cy'uburumbuke aba ntabashaka ko umusaza abimenye ese zangimbi zijyamye hariye uzarebe burya mu no mu matungo iyo rimwe rigenda rikura bagenda baritandukanya n'irinde hari aho dusekurume tujya hari aho utunyagazi tujya ntibajya kubibona se niba amatungo akenera gufatwa neza umuntu we sibyo yakaba yakarusho noneho rero ndetse mbyo navuga ngo ushobora kubyara amahano ashobora gutangira kumviriza igikorwa cy'abakuru wa mukobwa cy'ababyeyi cyangwa wa muhungu noneho akagira amatsiko urumva rero igikurikiraho bababyeyi bareka cyagikorwa iyo baretse cyagikorwa amakimbirana abonetse cyane cyane nko ku babyeyi gitsina gore bakunze kwiyubaha ku kiriya gikorwa abagabo rero bamwe hari gihe babanyuye n'ibiyobyabwenge badashaka kwikontorora noneho no havuga wumva kumva ngo habaye kuregana ngo gufata ku ngufu n'amakimbirana akomeye kabiri kurya ntibahage umuryango umuntu utahaze ntiyatanga umusaruro kuko umusaruro mbumbe wabo binjiza ni ukuvuga ngo nta uri hasi cyane y'ibikonsomo ubwo sinivugiye ku muryango ukennye nose uwo muryango ukennye kupfuye inzara none ushobora kumaza utese babandi bifiteho bapfa iki tugiye ku muryango ukennye umugabo ubwo twataye urugo utarataye urugo se kandi bakennye biza kuvamo ko ajya gutonesha abana ashingiye ku kambi kubwira uburyo bizamo gutonesha abana abana hari umwana ushobora nk'urugero z'icyo bita inyuma inyuma ujye yumva abana ngo gusaga noneho akajya gusaga inyuma n'ujye byumva muri iyo mvugo yajya gusaga noneho yazana udufaranga kaduhereza nyina cyangwa se agatahana ibirayi yageze imbaduko yo gukora noneho yatangira wa mubyeyi agatangira kumwita izina nuko rata mwana wa yo ntureba umugore ntureba yagenda yagira hirya yazana nka karitoro kamata yenda n'umuhungu cyangwa se n'umukobwa noneho wa mwana ibyazanye kabiri gatatu bagatangira kumwita amazina ni wowe mwana jono uruhare rw'umubyeyi ni wowe mwana noneho ni ukuvuga ngo babana bandi icyo bari kure nta kindi bari rwishyirimo wa wundi bari mubone nk'ikibazo kabone nubwo yaba ari mukuru cyangwa ari hagati cyangwa ari bucu aramaze bitewe n'andi n'amakimbirane atandukanye tewe n'ababyeyi y'amakimbirane arakura wa mwana ashobora kuzagira nubwo agura igare yagura igare akajya azana ibyo bavuye guhaha akabizana ku igare kuko byavuye mu buvumbuzi bwe mu mpano ye mu bwenge bwe ntabwo ari byo yakuye kuri wabo bamuremeye noneho bene nyina badashoboye kugira icyo bakora akenshi ukabona igice kimwe cy'ababyeyi gihengamiye kuri wa mwana ushoboye aho niho hava rero gutonesha ndetse na ruswa y'ababyeyi ishobora kwitwa nka ruswa kubera ko ni intonke bari kwakira mu muryango wa mwana ahindutse w'ikirenga ndetse niwe bavuga cyane niwe uhabwa umwanya niyakererewe ntibamuvugaho undi mwana yatinda kubera ko ntacyo amaze agahabwa igihano cy'umurengera
kuburyo bakwibuha mu muryango jote bakunza hano kigano cy'umuryango gikaze mujye mwitekerezaho miryango yanyu kuburyo bakwibuka wawundi utanga akantu kubera ko yagize na mahirwe I know why you were. No, no, what do you know? Kwakura Babandi Womitsing Damizwa, Ikanda Mizwa, which is a job of Tisaming and a meter shot. Never Angiza, Quera Quarava Numunani Chum Baza Tegura, when never Jagusas, Kurva Numujango, Udafit one Udafit Chufiti Uchenny. Wabantu nyakujya noneho bazategura uburyo kagasambu kazasaranganwa babantu munane babantu munane kandi ni metere eshatu dore uburyo rero bazasiga umurage mubi kambikwereke cyambere bazareba wa mwana yenda biturutse kuko yagiye gukora ikiyede cyangwa se akaza kare kose yakora amaradiyo impano imana yamuhaye aho kugira ngo kuko yampano bananiye kuyijera ngo bayibyaze umusaruro ibi impano ku bandi bani bazamure ahubwo bayifashe nk'impano yabo nk'itunga inda yabo nyamara gusaza cyo babyeyi nyamara gusaza cyo bazakora rero kagasambu bazagahereza wa mwana nibarangiza bandike no Rwanda kuko ariwe mutware babyandike babihende babihereze wa mwana bahamagara abantu bamubwire ko azagura ikidomoro cy'ikigage nyamara kukizana bavuga ijambo ibyo bita ijambo ry'umurage mubi yakagombye kuba ijambo ry'umurage ariko ndaryita umurage mubi kuko ni umurage ugiye guteza amakimbirane none se mu by'ukuri ubu ngubu babukora no hagati cyangwa ari bucura umukuru abakuru ntabwo dore ingorane rero zizazamo umuco w'abanyarwanda bavuga ko imfura ari umutware njya gusa neba yahute imfura niyo iba umutware wa mutware w'ikintu azakora wa mukuru w'umuryango w'ifura yase azaba nka gahene azahiga muri umunawe niba muri umunawe ari wishoboye akabare bahaye mu byukuri bwa butware bwa butware cyo buza nta kindi buzamumarira ashobora no gukenyuka umuntu mu byaro ukenyuka ni wa wundi wahaye bwa butware n'ababyeyi kubera ko yagiye abaha akantu ntabwo habayeho inshingano za kibyeyi nka ruswa ni ruswa kuko ubundi mu buryo ariko noneho umubyeyi akagombye gusaranganya babana nkaha babyara ya gakondo yabo kamenya ko bayisangiye turaza ku myanzuro nyuma turaza ku mwanzuro nyuma pastor Buhigiro urakoze cyane imiryango hano se nkubajije nkufite inararibonye ugenda mu miryango itandukanye cyangwa uyibona uyibona uko aho ugenda ubona ibintu haraho biba nawe harahoze cyangwa se araho wabonye kera ariko ntabwo ari kera gusa n'ububiriho niyo mpamvu uzajya kubona ukabona abantu bari mu nkiko baburana metero eshanu bari kuburana isambu ya metero eshanu cyo bituma imanza mu butabera usanga zicucitse usanga ari urubanza mu by'ukuri rwa metero eshanu kandi metero eshanu izagabanywa abantu umunani ikiriho rero mu by'ukuri ayo makimbirane abayatejwe nabo babyeyi ni ababyeyi batabaye maso kera noneho bagasiga umurage mubi kuko bwa bundi kugeza uyu munsi bwa bukene bwabo bavomye buturutse ku bunebwe bwaba hari baburaza umuryango havuyemo umwe kuko umwana burya arivukira ashaka kugira impano impano yavukanye noneho ya mpano yavuka cyangwa umugisha akaremerwa n'umuntu umwikundiye kubera ubupfura n'umutima yavukanye noneho mu by'ukuri bikaba imbarutsa ahubwo yo guteza amakimbirane ababyeyi bagateza ababana mu makimbirane bitutse kutwabazanira hanyuma y'amakimbirane aje biturutse ku mubyeyi ku babyeyi gutyo ababyeyi bo kubera iki baba barabikoze gutyo byashingiye ku kini kamere zabo baba ni baba byatewe n'iki Clement kamwe nk'urugero buriya biragoye gutanga umugabo w'umukene nko mu rubanza gutanga ho umutemu avuga ngo uzambere umugabo akenshi nyumvire yagenda ihindagurika ashobora kugera hirya niba adafite umutima w'ubupfura yavukanye bakamugura kubera ubukene
rero mu byukuri cyangwa ubukene bugatuma atinya ntagire cyavuga cyangwa ubukene ntageyo kavuga ati nazagera nkavuga muri umucamanza bakamfunga cyangwa anagera yo akagira igihunga cy'ubwo bukene buri ku bwonko ntavuge noneho yagera yo akagira igihunga kubera ko ubundi kintu cy'ambere mibereho iratsikamira mibereho mibi mibereho mibi iratsikamira ubwonko ntituma wisanzura nacyo gituma uyu munsi ubona mu Rwanda bagenda bakora ibyo bita igiciro by'ubude buri giciro by'ubudehe ubundi igisobanuro cyabyo ntabwo ari ukugira ngo bavangura abakire n'abakene ahubwo ni ukugira ngo bazamura abandi begere hejuru bave mu cyiciro kimwe bajya mu kindi noneho rero uriya muntu urambaje ngo mbese mu by'ukuri ni ubugome ntabwo ari ubugome ntabwo ari ubugome urumva mu by'ukuri ni bya bintu nawe yasogongeye hanyuma ubwo nkubura byakira burabirya abikuriramo umuntu atanga icyo afite murakoze cyane hanyuma niba bikunda kugaragara gutyo cyangwa bigaragara gutyo mu muryango nyarwanda ubona bisiga uhe murage muri societe ya none n'ejo hazaza noneho icyo bisiga ni umugani mubi n'amateka mabi uzajya kumva wumve umugabisha umugore uzajya kumva umfuje umugoresha umugabo uzajya kumva wumve umwana yishese noneho nujya gukurikira cyangwa umuvandimwe aragiye yishe undi umwana yishe mukasi icyo bisiga nibyo nkubwiye bidakumiriwe hatabayeho kureba uyu munsi n'imvano yabyo baravuga ngo gukumira ubundi kumira ikintu wabonye ahubwo ni ukureba isoko yasoka igafungwa urakoze cyane hanyuma mu miryango yagihura n'ibyo bibazo iritwarite niba kuko urumva biba byazanyemo amakimbirane kuri ubu yakwitwara gutera imiryango yagihura n'ibibazo mu buryo bumwe ku bundi yakwitwarite urakoze cyane ubushize twaganiriye ku bijyanye n'ihungabana buriya ugiye kureba uwo muryango twabura mu gice cy'ihungabana itagaragara taragaragaza ibimenyetso ibimenyetso bikunze kugaragara ari uko umuntu yiyahuye ari uko umuntu yishe undi ari uko umuntu yirukankanye n'undi muhoro cyangwa se yanduranya ahatuye ikintu gihari cyakorwa cyaratangiye genda avuga nk'umupastori Yesu mu ivugabutumwa rye Matayo ibice bitanu mwese abarushye n'abaremerewe muze musangira agira gute ndabaruhura noneho muri Matayo ibice bitanu yahamagara abantu yavuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka rero ikintu cya mbere kiriho n'abashishikariza kwakira amahoro amahoro mahoro yo mu mutima amahoro yo mu mutima rero kwishakamo ni ukwegera abafite amahoro kubera iki naka afite amahoro burya urabona nka buri iyobokamana ikintu ryakoze ryafasha abantu ribajyana mu rumuri burya umuntu uri mu mwijima badacanwa itara ikintu cyukuriho kibi hatabonetse umuntu wakibona noneho turetse n'ibyo rero byo kujya kuvuga ngo ujya mu kiriziya cyangwa mu nsengero nibegere urugero uyu munsi abaho icyo bita umugoroba w'umuryango wa mugoroba w'umuryango abayobozi n'inzego bwite za leta nibarebe niba uwo muyobogoroba w'umuryango kuko atari kitiriro hari ingingo bari bwigeho ijyanye n'ihungabana n'ihohotera yewe ndetse n'ibibazo by'uruhurirane y'urutsikamire bihari bagira icyo bigaho uwo munsi babye toke turi kwiga kwa Buhigiro hari ikibazo iki wa munyamakuru yewe ku munyamakuru w'umuganda aho munyamakuru w'umuryango hari abana bahura n'ibibazo gutya nk'uwo nguwo ubatoneshejwe gutyo ashobora kubikora ashaka gutoneshwa afitemo na gahunda ashobora no kubikora we abikora nk'inshingano z'umwana ku mubyeyi akibuka ababyeyi bamupromotinze gutyo nk'uyu mwana uri mu cyiciro ababyeyi bagiye kurutisha abandi yenda atari nawe mukuru muri uwo muryango wamugira ihe nama kuko hari igihe ushobora nawe ushobora kugira mu ruhare wabagira muri izihe nama
muvandimwe bene data rubyiruko bana bato bakurikira iki kiganiro babashije kwakira ayo mateka atari meza ndabashishikariza kutaguma kuri iyo ntebe mwicayeho icyambere ni mubanze murebe niba mutwaro mwahawe baca umugani mu kinyarwanda ngo sukwanga akuraga urubanza rwamunaniye kubera iki ngo umwana ni ukuvuga ngo iryo ciro ry'umugani uvuga ngo sukwanga kuba mu byukuri yara guhaye ibintu bibi nuko atagukundaga basha kwerekana ko umubyeyi ubundi akunda umwana yagombye kumuraga ibintu byiza rero kuba yarakuraza ibyo bintu bibi kandi akaguha kumutware warega nje kuvuga umwana ariko n'abasaza yewe n'ababaye abatware mu kinyejana tugezemo n'umutware yaba umutware ari umugore ari gitsina gore banzure ibyo utwaye ese utwaye ibintu bizima utwaye urumuri cyangwa utwaye umwijima ntabwo kwe kuba uwo mutware utwaye amateka mabi yavangure gute niba mu byukuri ubona baraguhaye ibintu bakabiguha nk'ingororano ari ingororano kubera ibyo wakoze iby'amaboko yawe soma ibyanditswe byera ibuka uburyo gutoneshwa kwa Yakobo bikozwe na nyina byazanye amakimbirane kuri mwene nyina Esawu kugeza ubwo ndetse ajya guhunga akagenda Yakobo Yakobo akagenda akamara imyaka myinshi ameze nk'impunzi akajya ndetse ubwo ajya kwa banyirarume akajya kwishakira umugeni kandi umugeni umuntu ushakirwa n'umuryango urumva bino byose ni ihungabana bakamusondeka bakamusondeka bakamuriganya menya ngo ubwo buriganya uhetse na uzariganywa nama nakugira no kuva mu rugo buriganya nama nakugira no kugomba gukundana nama nakugira gukundana n'abavandimwe bawe kundana na bene nyoko kundana na bene so uwo murage wahawe wikubera umurage wagatuna mwene ukubera umurage uzaguterera ikimwaro ngusiga amateka nkayo yasize urakoze cyane reka tugaruke kuri iki kibazo hari nabana nabo ubona bashobora kutererana ababyeyi ntibabiteho wasanga umwana abana bagiye bagira ubushobozi donc bageze umugisha bakagira ubushobozi ariko wasanga hari ntabwo babashije kugira icyo baberaho hafa ababyeyi kubunganira mu kigatuma yenda ababyeyi batabona neza kuko uwo mwana afite ubushobozi niba afite mu nzu nziza sari mu nzu mbi no na mama we kuba kibafite kandi uwo mwana yaragize ubushobozi abo bana bo urababwira iki badashobora kwibuka ko ababyeyi bamubyaye ndetse bakanamurera cyangwa bamugize uwariwe tugiye kuvuga abana tutavuze imyaka y'abana tuvuga abana kuko bafite aho bakomoka ari umuryango bana mukomoka ku babyeyi erega Clement bajya bavuga ngo umwana afa mu iterura igiti kigororwa kikiri gito uyu munsi hari abantu tubona ukabona umuntu umusirimu ariko atari umuntu ukabona nta bumuntu ukabona abo bita imbobo ukabona aravuga amagambo ya kibobo yajya yaba yicaye mu kabari kumva aravuga ibigambo kavuga se nicijwe bamushyizemo ko mbona umusirimu ko mbona yaconze ubwanwa neza ko mbona afite amasoso meza ariko nkambona avuga amagambo ameze nkayo numvanaga abahigi abahigi ubundi burya n'abashumba burya umushumba nyawe nawe ntavuga amagambo ateye isoni ahubwo burya amahigi barya abahiga niwo twita abahigi bavuga amahigi abashumba bavuga amahamba burya abahigi bavuga amahigi noneho rero kuko n'impangara nguhangara n'ibitutsi batuka inyamaswa gutya na gutyo ntukabona umuntu yakavuze yagombye kubifura yewe ndetse umuyobozi ndeka afite n'umwanya mwiza kuko ntibamuzi mbega bamubona nk'uwaje mu birori wambaye karavati n'ikote ariko uwamubaha muri karitsiye yararayegujwe ni umuntu umunyamahane buzajya kumva kumva ngo itifu yakubise umuntu inkoni nose ubundi umuyobozi muzima yakubita inkoni yakubita umuntu mukuru inkoni yakubita umwana inkoni ni kubera iki ni ihungabana ni toroma rya pipinyeri aho yavuye mu gihoho aho rwa rugemwe rwavuye bigaruka bishinjwa ababyeyi ariko noneho hariho kinjana tugezemo nacyo hari n'abana gito abana gito gute hari abana baterwa n'amateka ariko no bakitera kwitwaza ngo nta babyeyi mfite nta byo mfite kandi ufite ngo byiguhetse ufite igihugu uburere mbona gihugu se ntibuhari
itoro se ntirihari ntibakwisha indangagaciro za kirazira se nubwo ntageze tutageze amahirwe yo kubona so wanyu cyangwa mukuru wawe cyangwa nyogosenge ngo akwishe za kirazira mbese mwarimu we ntuzi ko ari umutoza none ugasanga uyu munsi umwana avuye ku ishuri yava ku ishuri akajya ku karere akajya gukina agapira ariko mu muco w'abanyarwanda uyu mwana yarindwaga inzara ntiyarindwaga imirimo hari interuro iriho uyu munsi umwana umutumye banuka byita nabi ngo umuhungabanyije oya ntabwo ari hohotera iryo gutuma umwana imirimo ntabwo ari hohotera kwigisha umwana imirimo ntabwo ari hohotera ahubwo uburyo bikoreshwamo kereka gukoresha gahato ugufata umwana ukamukora ibiro birenze imyaka ye gufata umwana ukamujyana kumukoresha atarakwiza imyaka yo gukora nuko umugira umurakare kwanga igihugu ko igihugu atari cyiza kuko ubwonko bwe bubangamiwe no kwikorera ya mitwaro imyaka itaragera nyuma rero uya mwana mbana bato uyu munsi nimumenye ko gukora ari cyo gituma umuntu aba umugabo nimumenye ko gukora ari cyo gituma umuntu aba umutunzi numenye ko gukora ariko tuma umuntu atunga amafaranga kugeza uyu munsi hari abana badakora bashaka kwiba hano bashaka kwikiza ababyeyi ngo basigarane ibyabo ndaza kukigeraho ngaho uburyo kera umwana yahabwaga umunani ku gahato gikomozeho nk'urugero uyu munsi niba kirema bajyemo ufite ibipanga 10 umwana yagombye kubaza ubundi nk'umuko ibipanga niye ushaka ko abanje gucuruza ubunyobwa ugashinga kameza ku muhanda ushaka ko yagiye gucukura imisarani ushaka ko yagiye kuba umuyede hanyuma sarashaka kuba ko nta buri imitungo yawe yarayikoreye umwana ahubwo niba yarize koko ngo akiga ikonomi nashakisha uburyo wa mutungo wasaba ubyaza umutungo ye gushaka uburyo usesagura ngo ushire kuko kugeza uyu munsi ababyeyi nta mubyeyi wanga umwana ariko ndibuka yagize habaho igihe runaka abana bashyira inkeke ku babyeyi hanyuma wabonaga abana babaye nk'ibikuke adashaka gukora n'ubutora bafite agenda akabwira nyina ati mpa amafaranga akamuniga ababyeyi burya abagore bagira impuhwe yamuniga agaceceka noneho yaceceka akamuhereza ya mafaranga akayajyana akanywa ibiyobyabwenge ntabwo rero umwana akwiye kugura ibiyobyabwenge umwana akwiye kugura ishuri umwana akwiye kubuka ishuri umwana akwiye kugura ikibanza umwana akwiye kugura igare umwana akwiye kugura moto akajya mu muhanda umwana akwiriye gushaka uburyo yagura umwiko niko kera byagendaga umwana agombye gushaka uburyo ashinga akabutike bana mureke kugura itabi nimugura ubwenge urakoze cyane urakoze cyane ni byinshi twagaruka kuri iki kiganiro kirahenze kiraremereye kubera ko no kubona ababyeyi babivugaho biragoye kubera ayo makimbirane aturuka ku babyeyi n'abana ndetse n'abana ubwabo ntibabeshyashya bakitwara nabi ntibazibuka ababyeyi igihe umwana aba yaragize amahirwe akagira umugisha akabona ubwo bushobozi babaho nabo urakoze cyane hari icyo bajyaga bavuga ngo gukira umunene na nyina uzi ko hari umuntu ukira uzi ko umuntu wavuye mu cyaro arya amavuta akaba inzobe kandi yariraburaga wasanga ubu ngubu wariraburaga warabaye akayobe noneho ugasanga umuntu abaye inzobe uzi ko umuntu aba inzobe urugingo rugahinduka nk'uko uzi igiti cyabonye ifumbire ariko muri rusange byite ngo gucya agacya noneho yamara gucya akaba umusirimu yamara guca umusirimu noneho yarangiza nawe nkaho yakamusirimuye ngo amugire umusirimu naho mukarabye akajyahisha kuri yari nyina akajya avuga ati nitandi ho mu miryango kandi ari nyina nibyo bita kuba umunene na nyina noneho wasoza aho wakagura amakostime 150 ukaba utagurira sigote ikote muri na costume nimwe mugurira inkweto ariko uzi ko hari abana bibuka kugura inkweto iwabo ariko baje kubashyingira di abo bugira ngo ntibarwaye ukajya kugura nyoko na sumwenda ariko baje mu misango kugira ngo nibajya kwa jenerali batagucisha mu ijisho kuko wagize amahirwe ukabona ikiganza cy'Imana menya ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu nta gisimbura umubyeyi nta gisimbura nyina w'umuntu nta gisimbura se w'umuntu warakize ariko nubwo wakira ADN yawe uri mwene naka mwene nyiranaka turagwa watanze ikiganiro duhaye wagize neza kuganira natwe nakoze cyane mbashimire kandi Clement bagema he kubwo iki kiganiro ndibwira ko ni umusanzu kuri twe ku bana bacu ko nabazagikurikira no ku bandi ni umusanzu ku banyarwanda ndende bari hanze ku isi yose bose bafite imiryango kandi ni umusanzu ku bashumba bagenzi banjye
bafite inshingano zo kwegera urubyiruko kuko urubyiruko niwo mutungo w'ejo hazaza. Abashumba n'ubwe ba gitifu Gaburiya nabo n'abashumba nabo n'abashumba uretse ko bivuze n'abashumba n'abashumba nubwo tuvuze ngo tuvanga abashumba mu gipastoro ariko nabo n'abashumba kuko bafite inshingano nabo bayoboye ahubwo n'uruhererekane no kugabura mu buryo butandukanye sengera imiryango ifite ibibazo nk'ibi yagiyeibibazo nk'ibi ifite ibibazo nk'ibi ndetse afate bakaba afite igihunga abana batumvikana ari imyiryane gusa no bintu nk'ibyo bishye kuba byishye kubana akaba ari mu myiryane gusa wabaza muri sengesho kugira ngo imana igire icyo bakorera mana nyirububasha nsengera urwanda nk'ingobyi waduhaye duhetse turagushimiye ko waduhaye igihugu cyiza dufite ururimi rwumvikana ko waduhaye kandi n'abayobozi bafite icyerekezo kizima tugushimiye igihugu cyacu wunamuye wazuye cyari gipfuye kikabaho kikaremwa impamvu cyaremwe ni ukubera imbaraga zawe uyu munsi umuryango utabaye muzima igihugu cyasenyuka dusabiye imiryango yubatse ndavuga abagabo n'abagore abana bakomokaho uyu munsi igihugu gifite umutwaro hari abana bahirya no hino hari ibigo bya transite hirya no hino kubera ayo mateka mabi yo sokombi hindura imitima y'abanyarwanda hindura imitima y'abana bereke icyerekezo kizima bavane mu mwijima ubashyire mu mucyo tugusabye urubyiruko rwiza tugusabye ababyeyi bafite indero nziza tugusabye mwami kugira ngo haboneke ubwumvikano mu muryango igihugu kibe cyiza maze kigendwe tubashe kwakira imigisha ituruka kuri wowe turagushimiye kuko uzabikora senge bafite inshingano hirya no hino abayobozi wo kuba abantu bindeba bose babirebe kuko tutabirebye bitugiraho ingaruka urakoze mana turagushimiye kuko ubikoze kandi tuzabona umusaruro ku isi yose mu izina rya Yesu Umucunguzi wacu amen amen urakoze Buhigiro namwe tubashimire mukomeze mugire ibihe byiza Yesu niwe shuti yawe